tuzishima ryari? Irya kane ni imibanire. Iyo umuntu yakomeretse asenya imibanire n'abandi. Iyo mugiranye ikibazo ahita gusiba muri telefone, kandi imbaraga akoresheje gusiba n'urushira gukubita. Irindi gira imeneka iyo umuntu yakomeretse ni ukureba kure. Arakuvuga ati ndiga se nzabona akazi, ntararangiza kwiga, ntazi niba aravuga ati ariko ubundi gushaka bimaze iki? Kubera ko yakuze avuka mu bana benshi, yakuze atajya ngo hage, aravuga tumva nzabyara umwe Imana irareba. Irindi gira ipfa ni sexuality, ni imibonano mpuzabitsina. Nagira mbabwire ibimenyetso bimwe bigaragaza ko umuntu yasenyutse mu marangamutima. Icya mbere, agira umujinya udasanzwe, arakazwa n'ubusa, avuga nabi bitari ngombwa. Ikindi, agira ubwoba budafite ishingiro. Nagira mbabwire ko ibintu bidutera ubwoba 60% biba bitazabaho. Ikindi, agira umuruho ukabije kandi akiri muto, gukora biramunanira. Aba indashima, nta kintu wakora ngo agushimire. Niyo umukoreye icyiza ahora atekereza ko hari ibindi bibyihishe inyuma. Agira imihindagurikire mu bushake bwo gufata amafunguro, niyo mpamvu ashobora kunanuka cyane cyangwa akabyibuha bidasobanutse. Ikindi, yumva kuri we gupfa ari byo byiza. Ndavuga umuntu yasenyutse mu marangamutima, aba yumva gupfa ntacyo bimubwiye. Nagira mbabwire ko abarokore ntabwo biyahura, ariko ubwiyahuzi bwabo uzabwumva mu ndirimbo. Iyi si yandambiye, umuntu ungana nkawe isi murambira ngo bigende bite, ugifite imyaka myinshi yo kubaho. Uzaza ryari Yesu ko tugukumbuye. Hanyuma iyo urebye uruhu rw'umuntu ushobora kumenya ihungabana afite uko ringana. Niyo urebye mu mboni y'ijisho ushobora kumenya ingano y'ihungabana afite. Hanyuma bamwe batangiye kurwara indwara zidasobanutse zirimo gucika umugongo. Yani iyo wakira ibintu bidakwigwa mu mutwe, kandi uzajya wumva kuzuye hano umeze nk'uwikora ibiro 50. Hanyuma hano iyo huzuye bijya mu ruti rw'umugongo. Iruti rw'umugongo rwuzuye bitabijya mu gifu. Abantu benshi barwaye ibifu bitari indwara. Hanyuma igifu iyo cyuzuye bijya mu mpyiko, bawitegura gupfa. Ikintu nababwira nzi neza, umubabaro utavuwe urica. Hanyuma abadamu bo n'abakobwa bananirwa kujera emotion. Mwicarano kumva ari imyoje, ntaho bavuganye, cyangwa akicara yifashe ku mwanya ndangakumiro, cyangwa se ukumva asuhuje umutima, ibintu bidafite, cyangwa se amarira akizana, cyangwa muri wo maganira agahita boza hajya munaringeze. Ikindi ni ukwibagirwa. Nagira mbabwire ko hari n'igihe bigera igihe umuntu agashidikanya ubushobozi bw'Imana, akavuga ngo Imana iba yankunda ntiyari kwemera ko. Ibintu byinshi ukajya wumva ntacyo bikubwiye. Ubusanzwe bamaze kubarura indwara 1000 zo mu mutwe, ntabwo baba wicaye udafite nk'eshatu. Biragoye ko baba wicaye udafite nk'eshatu. Nababwiye ko kwibagirwa n'indwara yo mu mutwe, kubesha n'indwara yo mu mutwe, kwica gahunda n'indwara yo mu mutwe. Ibyo bintu byose biterwa n'indwara. Bibiliya yatubwiye ngo hanyuma y'ibyo nzahindukira nongere nubake inzu ya Dawidi yaguye, nzasana hasenyutse hayo nyigarure nyihagarike. Iyo tuvuze gusanwa cyangwa se kubakwa, kuri nge bikwiye gukorwa mu bice bitatu. Igice cya mbere gikwiye gusanwa cyangwa se kubakwa ni igice cy'umwuka. Kubera ko reka nkubwize ukuri, uwaguha miliyoni y'amadolari ntibyagukiza irari ry'ubusambanyi, ahubwo wasambana na benshi. Uwaguha miliyoni y'amadolari ntabwo wababarira uwaguhemukiye, ahubwo wamuhitana.
iyo tudafite ubuzima buri ekiribure ngo tumenye iby'umubiri, iby'ubugingo n'iby'umwuka, akenshi tuzabaho ubuzima bubi. Mu mwuka ukeneye iki? Amarangamutima yawe akeneye iki? Hanyuma mu mubiri ukeneye iki? Hari igihe twibwira ko gutera imbere ari ukugira diplome iremereye, ni byiza cyane, kugira amafaranga menshi ni byiza cyane, ariko mudatekereza ko abirirwa biyahura atari uko ibyo bintu byose babibuze. Oya, bamwe barabifite, ariko amarangamutima yabo arakomeretse cyangwa se arahungabanye. Nagira ngo mbabwire ko Yesu yasigiwe kudukiza muri ibyo bice byose, umwuka, ubugingo n'umubiri. Hanyuma ni iki twakora kugira ngo dusanwe? Ni iki twakora kugira ngo dusanwe? Ibyakozwe n'Intumwa 3:19 haravuga ngo mwihane muhindukire ibihe byiza bibona uko biza. Nubwo rimwe gukomereka tutabigiramo uruhare, ubundi gukomereka n'ibyago tugira si amahitamo yacu, ariko nanone niba ibikomere bishobora kudukoresha ibyaha, dukwiye kwihana ibyaha twagizemo uruhare. Hari amahitamo yacu twakoresheje hanyuma dukora ibyaha. Ntabwo ububyutse bushobora kuza hatabayeho kwihana. Ni na kimwe mu bimenyetso bigaragaza ko ububyutse bwaje, ni uko abantu bihana agatona kanini. Ikindi cyadufasha mu gusanwa no guhinduka ku ngeso. Abantu bafite ingeso zigoye baraniyakiriye. Uzumva bavuga ngo n'Imana irabizi ko turi abantu, ntimugakabye gukiranuka, intungane bwira icumuye karindwi. Sinzi aho babisoma, imirongo ishigika abanyantege kimba yuzuye barayishaka. Ariko nagira mbabwire ko niba agakiza kadashobora kuguhindura ku ngeso, ntaco kaba kamaze. Hari abahamya b'urupfu rw'umwami bapfuye ku ngeso bazukana na Yesu. Hari abantu nzi bagiragira ry'ubusambanyi bakize, hari abantu babesha babikize, hari abantu biba babiretse. Izo mbaraga ziracakorera mu bizera, nawe zibasha kuguhindura. Kwibutse ko Imana yanga icyaha ariko ikunda umunyabyaha, nawe yagukiza bigashoboka. Ikindi ntekereza ko cyadufasha gusanwa ni ugusenga. Iyo tuvuze reka ndeke kubyita gusenga gusa, mbyite kubaka ubusabane n'Imana. Abongereza bafite ibihugu birenze 11 bidafite perezida, bagira premier ministre. Hanyuma ibihugu bivuga icyongereza ni byinshi, ubushize hano habaye cogamo. Nahoze ntekereza ni irihe banga ryatumye bakoroniza hafi isi yose. Mu Bwongereza haba icumba, haba akazu gafite ibyumba bibiri. Ako kazu kari icumba c'amasengesho. Hari ahantu hamwe hinjira umudamu n'ahandi hinjira umugabo, bagasenga isaha imwe gusa, bakaza bagasimburana amasaha 28 bagahora basenga. Byamaze imyaka 150 ico gicaniro kidahagaze. Icyabivuyemo nuko bashoboye gukwira aho hantu hose. Gusenga no gusenga. Iyo ndebye ukuntu dusenga uyu munsi, cyangwa se ubusabane tugirana n'Imana, harwo numva ubwoba bumfasha. Enoki yasabanye n'Imana, ikora irenga yobora, imutwara mu ijuru adapfuye, kuko yaravuze ngo ubwo umuntu akoze icyaha gupfa ko azapfa. Ariko kuko yabaye inshuti yayo magara, irivuguruza, imutwara mu ijuru adapfuye. Nowa, Imana amwishura ibintu bisigaje imyaka 120 bikaba, imubwira kubaza inkuru. Aburahamu, Imana yigeze kuvuga ngo natinyukane kurimbura Sodomu ntabwo inshuti yanjye magara Aburahamu. Mose yagiriye inama Imana iramubwira ngo bancumuyeho, reba ijya mbice nzaguhindura ishyanga rikomeye. Aravuga atoya, ndashaka kuguha igitekerezo, nubica abanyegiputa bazaguseka, bazavuga ko ibiryo byagushiranye, hanyuma urabica. Imana irabireka. N'abandi Yosuwa yahagaritse umuzenguruko w'isi, ari haragwana intambara z'Uwiteka. Yesaya yahanuye Yesu hasigaye imyaka 600 ngo avuke. None twebwe kwizera kwacu kungana n'ibirayi byo mu ruhengeri n'inzu yo kubamo. Ubu ushobora kuba urimo kwiga kaminuza, utagatinga imodoka n'inzu n'umugore n'abana, cyangwa umugabo n'abana. Mbega ibintu biciriritse. Niba icyita rusange atari ububyutse buzagera ku isi hose, nta kintu twaba turi gukora.
dukwiye kugira imitima yagutse ikwigwamo abandi. Gusenga dukwiye kubaka ubusabane bwo kuri icyo kigero. Ubwo mperuka muri Isirayeli hari umunsi mukuru wa Esiteri. Igihugu cyose kugera uyu munsi kuva mu gihe cyo kwa Esiteri baracizihiza umudamu w'intwari yahagaritse jenoside mu myaka 3000 ishize. Hajya niki tuzakwibukiraho? Ndi umupasire kuva 2007. Hari abakristo ndeba nkavuga nk'uyapfuye tuzavuga ngo tuzavuga ko yitabira iteraniro, tuzavuga ko yasengaga, tuzavuga ko yita ku mfubyi, tuzavuga ngo iki? Cyakora iyo bapfuye turabifundikanya tukahikura, ariko hari abandi bafite imirimo yivugira. Dukwiye kuba dufite imitima yagutse. Ikindi mu gusanwa ni uguhuza ijambo ry'Imana n'ubuzima. Maze imyaka myinshi buri mwaka njya muri Isirayeli, hari ikintu kimwe nagira mbasangize cyambabaje. N'uyu munsi ubwonko bwanjye bwananiwe kwakira. Abayahudi ntabwo ari abakristo, ntabwo ari abakristo na buhoro. 75% ni Judaisme, 20% ni Isilamu, 5% nibo bitwa abakristo, kandi nabo 3 ni Orthodox, hanyuma 2 nibo bitwa abavutse ubwa kabiri. Ariko ibintu byose bizera muri Bibiliya barabikwereka mu butaka, ku butaka. Iyo bavuze ngo Isirayeli uzajya uhage, bahinga ku buso bungana na 30%, barajya bagahaga bagasagura Uburayi na Amerika. Iyo bavuze ngo uzaba umutwe ntuzaba umurizo, n'abambere mu gisirikare, n'abambere mu butasi, n'abambere mu ikoranabuhanga, Amerika ibyigeraho 70% bikorwa n'Abayahudi. Nibo batwaye ibikombe bya Prix Nobel 60%. Umunsi umwe twarababajije, mumara umwaka wose mutagushije imvura, ariko murajya mugahaga. Twe tugusha imvura amezi 9 ntiduhaze nk'amwe. Habaye Abayahudi barirata cyane, aratureba aratubwira ngo rega ngo twebwe ubutayu bwacu murabureba ngubu, wari kubw'iwanyu ngo buri mu mutwe. Wabihakana se? Wabihakana uhereye? Nagira ngo icyo navugira ibi ni iki: dukwiye kwiga guhuza ijambo ry'Imana n'ubuzima. Abazungu ntabwo baturusha ubwenge, ariko bafite imitima yagutse. Nta hantu byanditse ko wakoze smartphone ari umurokore. Uwakoze Google nta bivuga ko akijijwe, ariko bidufitiye umumaro. Hajya twe tuzava mu isi twarakoze iki? Dushobora kuba twarabyinga isirimba, twaranazamuye amajwi cyane mu rusengero, kuki tutakora ikintu isi igenderaho? Reka mbabwize ukuri, ntabwo umurimo w'Imana uba kuri aka kantu kitwa uruhimbi. Imana ishaka abantu bazajya mu gisirikare, bakazaba abasirikare bakuru cyane bahagarariye ubwami bw'Imana. Imana yifuza abaganga bazajya kuvura, bakazaba abaganga beza buzuye umwuka w'Imana, bashobora gutandukanya umuntu ufite abadayimoni, ufite uhungabana n'indwara zisanzwe. Imana yifuza abacuruzi bazubahiriza amahame y'ubwami bw'Imana mu gucuruza. Nukiranuka muri ubwo buzima ubamwe bwa buri munsi, nabwo uzaba ukoreye Imana. Niba ubaka urugo rwawe neza uzaba ukoreye Imana. Niba ubaka igihugu cyawe neza nabwo uzaba ukoreye Imana. Ntabwo umurimo w'Imana uba muri korale gusa. Dukwiye kwiga guhuza ijambo ry'Imana n'ubuzima. Rimwe na rimwe tubimenya mu mutwe no mu mpapuro, ariko ntitubyinjiza mu buzima bwa buri munsi. Reka mbaho urugero rumwe. Abanyafurika bo munsi y'ubutayu bwa Sahara, iyo ahawe nibwo yumva yagize umugisha. Nyamara Bibiliya iravuga ngo gutanga bizana umugisha kuruta guhabwa. Nta mwana mwigana utagira isabune. Kivuze ngo umuye kuyo ufite. Ubu nta mwana mwigana ufite umwenda umwe uwambaye igihe kirekire kandi umubona. Nta uzi se ushonje. Hari isengesho naciye iwacu ku meza, rivuga ngo Mana ngo abatabibonye ngo nabo bibuke, abatabibonye tuzi aho batuye. Murashaka mwohereza Imana mu gikoni ijye guteka kandi yabiguhaye koko? Dukwiye kwiga guhuza ijambo ry'Imana n'ubuzima, nibwo tuzaba twubatse neza. Hanyuma ikindi mu byose dukwiye, iyo tuvuga kuzura umwuka, tuba tuvuze imbuto zawo. Ni umwuka wera n'imbuto zawo.
muri iki gihe kubona umuntu yera imbuto birahenze. Tuvuga umwuka wera dukwiye no kuba dufite imbuto z'umwuka. Hanyuma ikindi gikomeye, mu bubyutse hazongera kuba ibitangaza by'ukuri, kubera iby'ubu ni ibikorano. Mutekereza ko guhanura bigoye? Ntabwo bigoye. Ubu muri mwe mu bantu bangana gutya, nabura umuntu ufitanye ikibazo n'ababyeyi, nabura umuntu urwaye mu nda koko. Ubu mu bantu bari hano nabura umuntu umaze iminsi urwaye umutwe. Si ibyo se mushaka? Nuko bahanura. Ibitangaza barabikora, barabifekinga. Umuntu agapanga abantu mu iteraniro, hanyuma akavuga ati wanze usuhuza umuntu muri kumwe, umubaze n'amazina, agahita yohereza message ku ruhimbi, hanyuma ngahita mbisoma, ngahita mvuga nti Denise wavuye Imbazi. Kumva bamvugiye mu iteraniro bamva ari igitangaza, ariko ni nawe yabyivugiye uwo bicaranye. Nta nabyibuka ko ari we yabivuze. Beneda, umwuka wera akwiye kutuzura tukabona ibitangaza by'ukuri. Imana ikongera ikigaragaza mu bana b'Imana. Ikindi ni ukumenya icyo waremewe. Iyo tuvuze ngo ndinde, tuba tuvuze ibibazo 8. Ndinde, naremewe iki? Ni iyihe mpano mfite? Ni uwuhe muhamagaro uri ku buzima bwanjye? Ni izihe nzitizi mfite? Ni iyihe miryango ikinguye? Ni bande bafatanyabikorwa Imana yampaye? Nihe nkwiye kubikorera? Tukwiye kuba tuzi kubisubiza, kuko icyo waremewe nicyo uzajya no kubazwa imbere y'Imana. Hanyuma ikindi ni ukwamamaza ubwami bw'Imana. Ndiho ndavuga mu gusana. Isi tuwe na miliyari 8. Abantu bafite icyo bazi ku izina rya Yesu ni miliyari 2. Muri izo miliyari 2, abavutse ubwa kabiri ni miliyoni 500 gusa. Turacafite miliyari zirenze 6 badafite icyo bazi ku izina rya Yesu. Rimwe twabwirizaga mu Buhindi ahitwa Tamil Nadu, hanyuma bahita baratubaza ngo Yesu muvuga ngo ni ubwoko bushasha bw'inka bwaje. Hanyuma tugeze ahandi baratubaza ngo hajya ngo Yesu muri mwo kutubwira ni umutegetsi mushasha uje kwiyamamaza gutwara Ubuhindi. Batarumva izina rya Yesu habe n'umunsi umwe. Ibihugu byinshi barashatamba ibitambo by'abantu ntibafite icyo bazi ku izina rya Yesu. Dukwiye kwamamaza inkuru nziza y'ubutumwa bwiza. Nta nubwo bigoye, koresha stati yawe, bwira inshuti ufite kuri Facebook. Niba uzamara imyaka 3 muri kaminuza, shaka umwana umwubakeho ubushuti, uzageze igihe umuzane kuri Yesu. Ntabwo mwamarana imyaka 3 atarakizwa, siko mbyibwira. Nge navukiye mu giturage, abantu narababwiriza banga gukizwa ngahita njya kubahingira. Ndashimira Nyagasani abona ahingiye bose barakijijwe. Hanyuma rero mu gusoza, ndashaka gusoza mu kanya, nagamba mbabwire inyungu zo gusanwa cyangwa se kubakwa n'Imana. Iya mbere, hazaba ubumwe mu bana b'Imana. Nari mvuze ubumwe. Bari bateraniye hamwe, bari mu mwanya umwe, bahuje umutima. Ntabwo nshobora kubabwira impamvu naje hano. Kimwe mu byansunitse kuza nuko numvisha ari ihuriro ry'abizera. Yewe ndiye ba association imwe intumiye nari kuzana nabyo yego, ariko ntabwo nari kuza nihuta nkuko numvishe muri, kubera ko hari abantu bamwe badutotereje mu gihugu kimwe baradufunga. Noneho abayisilamu twari turi kumwe bakajya baduha ibiryo bakatugirira neza, tukabaza ko kuko abasilamu ni gute mudukunda. Baratubwira ngo erega ngo muri iki gihugu hari ikibazo kimwe, abasilamu n'abakristo bose barabica, baratotezwa. Rero mwebwe muri abakristo basi reka dusangiye ko dusanga imibabaro. Ubu byutse nibuza ngewe nawe tugahurira Somalia, sinzakubaza idini usengeramo, tuzaba dufite ikibazo kimwe gusa cyari Shabab. Ariko hano kuko tudafite icyo dukora twirirwa dupezanya. Mureke twuzure umwuka wera, tubera abandi umugisha. Mu bubyutse ubumwe bw'abana b'Imana buzaza. Icya kabiri, hazaba urukundo. Yesu ari ku musozi wa Elayono baramubajije ngo ni iki kizagaragaza ko ugiye kugaruka? Aravuga ngo urukundo rwa benshi ruzakonja.
Pawulo yandikiye Timoteyo aramubwira ngo abantu bazaba bikunda badakunda babo. Mu byaje baravuga ngo mfite icyo nkugaya nuko aretse urukundo rwawe rwa mbere. Turukiya ahantu hahoze amatorero 7 ya Efeso, kuri ubu dusigaye dusura ibisigazwa by'ahahoze amatorero abayisera muri 99 n'ibice 9%. Nta mukristo wahabona. Niyo bagufatanya ibire baguca umutwe kubera ko itara ryazimye, babuze ikintu kimwe, babuze urukundo. Amategeko nabiri ni ugukundisha Uwiteka umutima wose no gukunda mugenzi wawe nk'uko wikunda. Imana idutegerejeho ko dukundana. Hanyuma ikindi, mu bubyutse abakene bitabwaho, imfubyi, abapfakazi, abanyamibabaro bitabwaho. Niryo tegeko rya kabiri. Nari nshonje, nari nambaye ubusa, nari mfunzwe, nari inyotewe. Mujye kuri Google ushaka imibare y'abantu banywa amazi mabi ku isi urebe uko bangana. Isi igizwe na 2/3 by'amazi, ariko abantu banywa amazi meza ku isi biteye ubwoba. Imana izi inyota icivuze. Hanyuma ikindi, mu bubyutse abanyabyaha babwirwa ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana. Ikindi nanone, mu bubyutse ibikomere biromogwa, abantu bakira imvune z'umutima. Ikindi, mu bubyutse abantu basobanukirwa impano zabo n'imihamagaro yabo. Muzi impamvu tugongana mu rusengero nuko tujya mu itsinda rimwe tureba rinini, ariko tutari mu mpano zacu n'imihamagaro yacu. Kugira ngo tunywe amazi, haba amatiyo anyura mu butaka, hakabaho na robine zizana amazi. Sinibwira ko robine zakwirata ku matiyo nk'aho arizo zifite agaciro. Amatiyo nayo afite agaciro. Mu ndebere nk'amatiyo yigaragambije akavuga ngo aho twabereye mu butaka ntawe utureba, nuko turashaka kujya ahagaragara. Uwo munsi twanywa amazi. Iyo umuntu yagusuye ku manywa, igifite agaciro ni saro n'intebe na televiziyo. Ariko iyo hageze nijoro, igitanda na garderobe nabyo bigira agaciro kabyo, kubera ko ntabwo bukireba muri saro. Nituba turi mu mwanya wacu, tuzabyubahirwa, tuzagirirwa neza n'Imana, tuzumva tunyuzwe, ntabwo tuzagongana. Dukwiye gukorera mu mpano zacu n'imihamagaro yacu. Ikindi, mu bubyutse turera igisekuru gisha, bikemura ikibazo cya konflikt. Mu matorero hari igihe habamo ikibazo, habamo konflikt ya generation. Abasaza hari imyaka umuntu ageramo akaba adashobora kwakira impinduka, ibyo azi bikaba ari ibyo, akaba ari imyaka yo kwikunda, akaba ari imyaka igoye. Abajene nabo bakaba bafite ukuntu bashaka gutwara ibintu, hagahita habaho ikibazo cyo kutumvikana kubera generation. Ariko ngewe nabaye mu bubyutse kuva muri 86 niho nakijijwe. Ububyutse bwagiye buza bugatangira bukazima, n'ubwigahani bwarazimye, n'ubwa bigutu bwaragiye, n'ubwa bibare n'ubundi. Habaye iki? Habuze abarezi, habuze abantu barera ubwo bubyutse, bituma budashobora kuraba. Bwa bubyutse batubwiye ko bwatangiye, ndabinginze ube witeguye kuba uri umuntu uzabukomezanya kugera ku mpera y'isi. N'iki Imana yifuza. Hanyuma mu bubyutse Imana itanga umugisha. Amerika ntekereza ko ari umugabane wavumbuwe nyuma, ngira ngo barengeje imyaka 300 ho gatoya. Abongereza barahageze, barasenga, biringira Imana, hanyuma bagira umutima wagutse, bohereza abamisiyoneri. Imana ibaha umugisha, nubwo abaharubuye yenda batabyitayeho cyane, ariko bariho barajya umugisha wa basekuru. Indege ya mbere yakozwe yatwaye abamisiyoneri. Library imprimeri ya mbere yakoze Bibiliya. Hanyuma Imana ibaha gutera imbere, ubu bayobora hafi isi yose. Babwiza ukuri, nitugira Imana ya mbere ntabwo tuzabura umugisha. Ariko nanone niba utubatse neza mu mwuka, mu bugingo no mu mubiri, Imana ikaguha umugisha, ushobora kuramya iby'Imana yaguhaye ukibagirwa Imana ibitanga. Nimumara kujya mukabyibuha, mukubaka amazu mukayabamo, ntimuzasimbuze Imana ibyo yabahaye. Izakomeza ibi ya mbere mu buzima bwanyu. Ni icyaha gikomeye kuri nge, kiri mu bintu bibi kwimura Imana mu mutima ukimika ibindi.
imana nta hantu hamwe uzabaho utayikeneye. Hari igihe wibwira ati hano ushobora kwijyana kubera ko haratambitse singukeneye, utazi ko imbere hari ikorosi rigutegereje rizatuma ushaka imana. Ubuzima bwacu bukeneye imana, ntituzimure imana mu buzima bwacu. Hanyuma ikindi kiba mu bubyutse, ibihome byo mu muco birasenyuka. Imico myinshi y'abantu bo munsi y'ubutayu bwa Sahara irimo kubesha, irimo poligami, irimo kwangana, irimo ibintu bigoye. Iyo ubutumwa bwiza buje bumurika mu muco w'abantu, bugakuramo ibyo bintu byose mvuze, kubandwa no guterekera, kubesha n'ibindi, hagasigara indangagaciro nzima zidafite icyo zitwaye. Umuntu aguhisha ko kwanga, ukamuhisha umurenzaho singe wahera. Hari ibintu bimwe iyo ubutumwa bwiza buje, imfura ishenjagira ishira, umujinya w'imfura uba munsi y'igitwenge. Aho umuntu agusekera adasetse, ukagira ngo yasetse mu mutima, atari mugasangira igaburo ryera atagukunda. Iyo ubutumwa bwiza buje ibyo byose bivamo, tukavuga ukuri nk'uko kuri mu mutima. Ntabwo dushobora kubika ibintu mu mutima bizatuma dusenyuka. Hanyuma ububyutse iyo buje bugera muri buri segiteri, cyangwa se reka ntange urugero rw'amaraso. Hano kuri some y'amaraso atageramo, urutoke ruruma bakarukuraho, no kwino niko bigenda. Ububyutse nibuza buzajya mu burezi, ububyutse buzaza muri medicine, ububyutse buzajya mu buhinzi, ububyutse buzajya muri buri segiteri yose y'igihugu. Ubwami bwawe buze. Twifuza edikasiyo iyobowe n'ubuntu bw'Imana, twifuza aho uzahagarara ko uzaba uhagarariye ubwami bw'Imana, kubera ko buri gace kose ntabwo mushobora kwibaza ukuntu umuryango uri gusenyuka, divorce imeze nabi, urubyiruko rwinshi rurimo gutinya gushaka kubera ibyo babona mu miryango yabo. Ariko ububyutse nibuza tuzubaka ingo nziza zihesha Imana icubahiro. Hanyuma ikindi, abantu bakorera Imana borohewe. Ntabwo gukorera Imana bihinduka umutwaro. Umuhungu wanjye wa kabiri aheruka kunyicaza arambwira ngo papa, ngo reka nkubwize ukuri, ngo iyo nibutse ko nshobora kuba pasiteri, ngo mpita numva mbihiwe, kubera ko njye numva naseva Imana mu bundi buryo, ngo ariko ibintu byo kuba pasiteri. Kandi nyine urumva nanjye babanje kumbura, ngira ngo ibyo byose bituma bumva kuba pasiteri ari ukubura. Hanyuma ikindi, mu bubyutse itorero rirubahwa. Nari mvuze ngo itorero rirubahwa. Iyo utunze Imana ngari ikorana nawe ibintu bikomeye, ntabwo uko izubaho nayo izakubahisha. Nagiye kuri polisi ahantu barambaza ngo ukora iki, ndi pasiteri. Ngo hano inyuma hafungiye Pastor Manyanga, ngo ibyo nta gitangaza ki. Nahise nibagiye gucyari kinjya, kubera ko hajemo n'abantu babikinamo, bituma isura y'abantu b'Imana isa nkaho idakanganye. Ariko nagira ngo mbabwize ukuri, nyiri itorero rishoyemwe amaraso, itorero ry'Imana ararikuyakuya, azagisha ritagira ikizinga, rizongera guhagarara mu mwanya waryo. Mu bubyutse tuzagirirwa neza n'Imana. Hanyuma n'ibibazo bisanzwe birakemuka. Bibiliya yatubwiye ngo Imana izongera gusana ihema ryo kwa Dawidi, yica ibyuho byaryo rimere nk'uko ryari rimeze kera. Amasezerano y'Imana aravuga ngo mu gihe cyo kwa Dawidi, umunyantege nke, mu gihe cy'ububyutse, umunyantege nke azamera nka Dawidi, umunyambaraga azamera nka marayika w'Imana. Abantu benshi bamaze igihe bafite ikibazo kuri Isirayeli, kubera ukuntu nyine bagira umujinya mwinshi bakihorera mu buryo bukomeye. Ariko no gukomera kwabo kuva ejo bundi, reka mbihere haruguru ho gato. Nyuma ya Dawidi bagiye mu bunyage bw'imyaka 70. Hanyuma nyuma y'imyaka 70 Imana irongera irabubaka barakomera. Nyuma yaho haba indi myaka 400 yo guceceka kw'Imana. Ariko Yesu avutse, nanone Isirayeli yongera kugira agaciro, kubera ko igihe abamarayika baririmbye bavuze ngo mu ijuru icubahiro kibi cy'Imana,
mwisi amahoro abe mubo. Igisobanuro cyari kimwe, nitugarurire Imana icubahiro twayambuye, amahoro atahe mu mitima yacu. Hanyuma ikindi, umunsi umwuka wera amanuka, Imana yasatuye ijuru, abantu basabana n'Imana, bavuga indimi zumvikana abandi bantu bashobora kumva. Ikindi, nubwo Isirayeli yamaze imyaka 1870 yaravuye ku ikarita y'isi, akeje ubundi muri 48 umutini wongeye gutoha. Hanyuma rero niki dutegereje ubu? Dutegereje ko ububyutse bwongera kuza, itorero rigahagarara mu mwanya waryo, Yesu akabona uko atwara itorero. Bibiliya yatubwiye ngo Imana izongera gusana ihema rya Dawidi. Icyanyuma nababwira yasho nsorejeho, mu gihe cyo kwa Dawidi, mbere yo kwa Dawidi umugwa mukuru wari Shilo, hanyuma isanduku y'Imana barayinyaga. Dawidi yamaze imyaka agiye ku ngoma, igihe isanduku y'Imana yagaruka, ntabwo umugwa mukuru wongeye kuba Shilo, wabaye Yerusalemu. Icyo gihe Dawidi yashatse abaririmbyi 4,000 bajya bije ya leta, baramya Imana amasaha 28. Inangazo n'ibindi niwe yabyikoreraga, yari umuhanga mu gukora ibyo gucurangisha. Bararamije Imana, ubwiza bw'Imana butuma abatambyi bananirwa kwinjira mu ihema. Nagira mbabwire ko iyo tuvuze ubuzima buramya, ni ubuzima tubaho bwa buri munsi. Ukiguramya Imana, ibintu bikora byose ukabikora hari ukubaho kw'Imana. Umushumba Antoine Rutayisire akunda kuvuga ngo mukora ibyaha mute Imana ibareba, mwiganyira mute Imana ihari. Iyo hari ukubaho kw'Imana, iyo hari ubuzima buramya, ntabwo watinyuka gusambana. Ni ukuri kose. Ntabwo wakwiba, ntabwo wabesha. Hari ibintu utakora hari ukubaho kw'Imana. Ubwo buzima buramya nibwo dukwiye gusaba Imana ngo bugaruke. Muri ubwo buzima ibikomere birakira, intege nke zihinduka imbaraga, gutsindwa bihinduka gutsinda. Imana izongera kutugarura ubuzima bwo kuramya. Izica ibyuho. Ntabwo nzi ibyuho wahuye nabyo, wenda ni mu muryango wasenyukiye, cyangwa ari muri sosiyete, cyangwa se mu gutabwa n'ahandi. Ariko Imana izongera gusana ihema, yongere kuba ihema ryo kuramya. Umunsi umwe twabajije Abayahudi turababaza, ni irihe banga rituma mutera imbere? Twari twagize umugisha wo kubona umugide w'umukristo, aratubwira ngo ngiye kubera ikibanga Isirayeli yubakiyeho ituma igira umugisha nk'uwifite. Bayitujyana mu byumba by'amasengesho, aho abantu basenga amasaha 28, bakajya bije ya leta, bakabaho ubuzima buramya Imana. Kandi ibyo babikora biteguye kuzinjira mu rusengero bashaka kuzubaka. Reka mbabwize ukuri, twebwe ntabwo turi bugume muri sare hano, ariko umutima wawe uhinduka igicaniro, ubeho ubuzima buramya, ubeho Kristo ari uwa mbere mu buzima bwawe. Ntibizakubuza kuvuga Icyongereza n'Igifaransa, ntibizakubuza kumenya imibare, ntibizakubuza gutera imbere. Bizana imyitwarire myiza, kandi bizatuma ugera ku ntego y'icyo Imana yakuremeye. Twunamisha amaso dusenge. Icyampa uyu mugoroba ukaba umugoroba wo gusanwa, wo kubakwa n'Imana mu bice byose, umwuka, ubugingo n'umubiri. Hanyuma ntabwo nzi aho wifuza ko Imana isana. Ni mubano wawe n'Imana, n'amarangamutima yasenyutse, cyangwa se ni mu mubiri. Ushaka ko dusengana, uhaguruke mu mwanya wawe, uhagarare ubwire Imana icyo wifuza. Icyo wifuza Imana ikigukorere. Uyu mugoroba umugoroba wo gusanwa, umubabaro utavuwe urica, uyu mugoroba Yesu yagukiza. Kandi n'intege nke zawe nazo Imana ishobora kuzihindura imbaraga. Uhaguruke mu mwanya wawe, dufatanye gusenga. Mana ya Aburahamu, Mana y'Isaka, Mana y'Isirayeli, turagushimiye uyu mugoroba turi imbere yawe. Turasenze ngo ubwami bwawe buze, ibyo ushaka bibe muri twe nk'uko biba mu ijuru. Bamwe muri twe biyiziho intege nke, reka uyu mugoroba ijwi ry'abacira urubanza risimbugwe n'ijwi ry'amahoro. Mwami, abandi basenyutse mu marangamutima bifuza gusanwa. Ijambo ryawe riravuga ngo ubwo wababajwe no kugeragezwa ubasha gutabara abageragezwa bose kubuza intimba icyo ari cyo.
ni wowe uzi amarangamutima y'uyu mukobwa cyangwa se uyu muhungu, ni wowe uzi aho yagejeje kubabara, ni wowe wagira icyo ubikoraho. Ndasenze kugira ngo uwomore ibikomere byose yahuye nabyo, umurindishe imbaraga zawe, kandi n'ingaruka zo gukomereka, indwara n'ibindi bijyanye nabyo byose ubikuzeho imbaraga zawe. Iri joro najyama asinzire, umukorere entretien iri generale kuva ku musatsi kugera ku birenge, abeho aruhutse, agiriwe neza, afite ibyishimo. Mwami, umukize guhungabana uko ariko kose. Mwami Yesu Kristo, ndasenze kugira ngo utwubake Mwami, utwubake Mwami, utwubake. Muri uku gusenga turasengeye abantu bagwaye kugira ngo bakire indwara izo arizo zose. Dayimoni utera ubugwayi, tuguhaye itegeko, rekura imibiri y'abantu b'Imana. Iyi mibiri ni insengero z'Umwuka Wera, ntufite aho gucumbika. Tsindwa uve muri iyi mibiri. Aba bantu ni abantu b'Imana, barindishwa imbaraga zikomeye. Hari abandi bafite ibibazo bikomeye mu buzima bwabo. Wabwiye Zerubabeli ngo si kubw'amaboko, si kubw'imbaraga, ni kubw'umwuka wanjye uyu musozi uzahinduka ikibaya. Turasenze ngo usenye iyi misozi iri imbere y'abantu b'Imana. Remera ishimwe mu kanwa k'abantu b'Imana, baremera ibirori by'umutima, bagirirwe neza nawe Mwami. Turagushimiye kubasha gukora ibiruta cyane ibyo dusaba. Izina ryawe rigahabwa icubahiro mu izina rya Kristo Yesu, amen.